Erega nimba no muri iryo dini, wowe kabyara we, ribabwira izo ngutiya n'iryo pfukapfuka, byibuze cunga umugabo atashye, ushyiramo akenda gatuma nawe ugaragaza imiturire y'igihugu. Se bite byanyu? Abadepere baranyica. Nibyo, hari amasaha uba ukwiye kwambara style zigaragaza imiturire yawe. Ese iyo miturire yawe ko ari murundumuriramo abamusambanya, bituma kampani ya bosi ihomba. Wananiwe kuzana umwana wize, uzi gutanga customer care, uzana uwo muryamana, uzana ibyo bihwinini. Abasore b'iki gihe mwabaye abanebwe. Murashaka kwiyambarira ipantaro zicitse ku mavi, zifunze hasi, ariko ntimushaka kujya gushaka n'inote. Mushaka inote, abakobwa bazizana. Mushaka inote, mufunguze konte, muve mu bintu byo kwirirwa muguza amayinite ngo naragujije none banze ku. Uwo muntu w'umusore ufite irangamuntu urirwa uguza amayinite kuri MTN. Telefone bazayitwara. Uraguze bakongera ngo mukiriya mwiza. Icyo mbakundira, baravuga ngo mukiriya mwiza kandi utari na mwiza. Mama Lionel, ko nzi ko utazi gukoresha mashine, ariko abizi ate ko tutiganye we? Ko nzi ko utazi gukoresha mashine, wampaye code umwana wawe yakore aje kundusha impuhwe z'umwana wanjye.